Ariko man. Ngo anze kunywa ikawa yanje. Mani byikwa byihoreye nabanya bikawa. Uwe urabona turi kubura amafaranga. Amafaranga niyo dukeneye amakawa tuzamanisha. Ese urabona tubigenze gute amafaranga tutayabuze ko? Akuzi n'ikindi. Mfite akadiru ka danje. Akadiru ka danje. Akoze irarya wanjye. Gute. Hamagara ririya rivuye. Maze. Ubwire ko dufite umupeti. Uri kumva twamushize ahantu kwe. Gusa ntabwo tumukurayo ataduhaye avanse. Tekereza ko akoriye ariko bakemura ibibazo koko? Kugenda ukisararanga ugatongana ukagira iki? Utekereza ko ariko bakemura ikibazo? Ubu se ko wisararanze ukanatongana byafashe iki? Ubwo iki? Ngo ntacyo byafashe? Menya ko ari cyo byatanze. None se ntabwo uzi ko Gitifu yase avuga yase ategeka ko batagomba kugurisha imirima n'imitungo yariyo yose? None se nibura we yakwemereye ko wemerewe kugurisha ra? Ntabwo byabaye ariko nyine mama ni izira nizo nzira nabonye zo kubikemuramo ne nuko mva nkubwire kese iriya mitungo erega ni ya Silveri kubera ko njye ntabwo twigeze dusezerana ibyo ntabwo bishoboka mama ntabwo ibyo nari kubyemera urumva ntabwo nari kureka kari agakobwa ngo ni Serafina kicare muri iriya mitungo gatengamare twe twicaye hano na ntabwo ibyo nari kubyemera none se Silve ubwo ndi ku kagari bashingira ko kiba bakuza kugurisha imitungo yawe si nk'ibyo byose sasha ariko uzi ikindi hari abantu ngomba kugendera kure ikintu bita abagore abagore urabona executive n'umugore neza nawe aragera yari iki ari umugore yatangira gutaka executive akumva umugore mugenzi urumva njyewe ntajyayo agahita atangira ubundi ndaba ntaravuga akarangije gufata imyanzuro ati ibyo ntabwo bishoboka none se hari icyo anyemerera ko ni uko bimeze none se basi wigeze wibuka kumubwira yuko Beatrice mutasezeranye byemewe n'amategeko mfara mbese si byo byari binjyanye ariko reka nkubwize ntabwo nzi ikintu kiba ku miryango y'abantu ni ukuri kw'imana nabaye nkikata gutyo intuza seri irambwiye ati njira ikintu kiraza no mu ijosi ngo pyo kiranika nimba bita kunigana ijambo nagiye ndidimanga ibindi byose byari binjyanye ndabyibagirwa mbese ndakubeshya ni mpamo ya mungu nkubwire Silveri mva nkubwire ugomba gushikama urumva ukamuntu w'umugabo ukabura n'imitungo yawe none se wibwira yuko nudashyika mu rugo n'umugabo ndakurahe nta kintu wazasaba nta kintu wazakuramo Hello, Diego boss. Ni doctor. Doctor, wa undi wahaye mission yo gushaka Jado. No kuvuga ngo ubutuvugana. Ngiye Jado namenya ahantu ari kandi Jado ameze neza nta kibazo.
Yego. Ariko nyine no kuvuga ngo ababire bamufite barashaka miliyoni ebyiri kabisa. Nyine ndabyumva ko ari menshi. Ariko nyine bakaniye niyo bashaka kandi barashaka ari imbumbe kabisa. Ya nta kibazo ni ukuvuga ngo nimero zose ndazikoresha iyo mbuze kuyimwita umpamagara ku yindi nta kibazo. Wewe wihangayika bose kabisa aho ngaho ni neza ahubwo ndumva ukoze umuti. Mane iyo urenze uburenze Mama, salam. Bites. Yewe turaho. Jados. Kameza. Jado nyine uko twakamuzanye nuko rukimeze. Haka nguka. Reka ta. Misubu, kumbona, umeze nk'umuntu utigeze usinzira. Kuri cyuma. Ubu koko nahera he mbona ibitotsi. Waba ufite umuntu nk'uyu urwaye gutya ugasinzira. Njye naryama mbere y'umurwayi. Umva ibitotsi byanjye. Cyakora uri intwari. Mama uri intwari kabisa umva ngo kuri ingofero. Nawe niho ujyanza abankureba kuzajya ubasha gusinzira. None niba se none nkubise nka twaja do dutanu. Nahita nsara. Mureke mureke. Ariko ndi urunera. Mu bitekerezo byawe wumva uzabyara abana bangahe? Ndaba narabona n'umugabo wongeye kumenya abana nzabyara. Hantu nshakira umugabo. Muko? Ntawe wabuze. Mama reka wihere icyo kurya ndabizi nta kintu. Nk'uko urashonje. Ntiwabimenye. Umuyobozi rero, njye nyine icyo navugaga. Uko nyine nari naje ngo mbasabe kiriya cyemezo mwafashe kinyambura uburenganzira ku mitungo yanjye nongere mu kijye w'umugore rwose murebe kuko ngende kuharenganira. Sylvie rero ikibazo si uguhakana ko imitungo atari yawe ahubwo ikibazo n'uburenganzira bw'abandi bushobora guhungabana mu gihe twemerewe gukomeza gukora ibyo ngibyo kandi rwose dore ntituzi na Beatrice. Ariko Beatrice nyakubahwa wa muyobozi ntabwo nguciye mu ijambo. Beatrice we nagira ngo mbamenyeshe rwose ko Beatrice buriya ntabwo ari umugore wanjye. Ngo? Ntabwo Beatrice ari umugore wawe? Hanyuma se mukaba mwarabanaga n'iki? Beatrice se? None se muyobozi ubuyobe ko hari abashyitsi bashobora kuza kugusura bakahamara igihe rwose ku buryo abantu bakeka ko hari ikindi mupanga cyangwa iki? Ku buryo binakugora rwose akanga no kugenda bikaba ngombwa kumwirukana. Icyemezo twafashe rero cyakomeza guhabwa agaciro mu gihe ibyanyu bitarasobanuka neza. Ariko soba bidasobanutse niyeye kuko muyobozi. Mwandenganuye. Imitungo ni yanjye, ni njye wayikoreye, ndahagohokera none. Harya ngo Beatrice ntagara umugore wawe? Hanyuma se mukaba mwarabanaga nk'iki? Cyangwa se ubwo ni uvuga ngo wamusigiye, wamutaye, nakubwo warayimusigiye, urangije uragenda. Okay, reka tugendere ko Beatrice atari umugore wawe. Hanyuma neza babimeze bite? Ibyaneza neza wa rero ibyaneza bishyira makitsu kuko ibyaneza nabyo hari bitarasobanuka neza.
Gusa Nela, numve ko binshimishije kuba Jado yarabonetse. Abwo nuko ndangira icyumba arimo nkajya kumusura. Tuzabusurira hera. Ari nge ari papa mama agosha kubona. So byo kumusura rero ndumva wabyihoreye. Ako jo tujye wibuka ko ari wasubije Jado mu byo bwenge. Nela ndabyemera kandi binantera ikiniga bintera gahinda kuba njye wagize uruhare kugira ngo Jado asubire mu biyobyabwenge ariko nshaka gutera intambwe nkasaba imbabazi impereye kuri Jado bwe nzira aho uzabinyuza kuko byagoye bacu bibe ntabwo bishoboka basi wowe warambabariye Nela ndabizi narakosheje ariko amakosa nakoze ntabwo ancisha umutwe hanyuma nido guciye umutwe wowe erega kukubura ntaho byaba bitandukanye no gucibwa umutwe ndabizi hari benshi bavuga ngo ndagahungu k'amafuti ndakabwa ndagakeneye ntituberanye ndi umwana uranduta ariko ibyo byose ngiye ntagufite naba ndi hasi yabyo naba ndi imbwa imoka imbwa irinda ku gipangu umunyorogoto ukururuka rya ibitaka ntabwo ari ibyo ngibyo byanzanye kabisa mbabarira mbabarira wigenda mubabara iki mbabarira wigenda ngusabye imbabazi mbabarira kabisa hage niba ari ibyo byanzanye Nela mbabariye Jado. Mama. Humura. Mama, anu ndine mama. Tuza ndakubwira. Ibyo se kandi ni ibyo wabyukiye ugiye kuboha ugiye kuboha iki ngiye kukubohera igishura kwa kundi ukuntu uba witemberera hanze imbeho yakwishe uzajya ugikoresha nyine wifurika ariko hanyuma zo zakibohesha twa duti ndeba nagatangara washaka kunsereza sinzi ariko umva buri gihe njya mu mujyi numva nshaka kuzagura kurusha niba mbaza ukuntu benshi ariko ngomba kuzigura neza nawe kandi ntabwo byambuza gutangira gukora none se mama ukibuka ko ejo nzajya mu cyaro gukora iki se usigaye wibagirwa ntabwo nakubwiye ko gitifu yantumyeho kuri za gahunda za papa nyine nsa ibibazo dufitanye ushaka uzagire ushaka uzarorere njye ntacyo bimbwiye ubundi se wabivuyemo kuki ndeke papa agurishira imitungo yose ariko ne ubwo uzi neza ko iriya mitungo atari iyanjye nawe uzi ko nashipanye n'uriya mugabo tudasezeranye ibyo by'imitungo wabiretse koko ukabivamo mama ibyo byibagirwe ntabwo nabikora umva nereka nkubwire nta kuntu naba naratawe n'umuryango mu memori na Silver uri n'ibintu yankoreye
ngo nirwe nirukanga hejuru y'ibintu bye reka nkubwire neza nge nawe tuzabaho mwana wa injira aramutse umuntu aramutse te aramutse neza mugasha nukuri nakubeshye iwe iri joro nasinziriye mu gitondo ndabyuka nanone ndongera ndasinzira ndiyongeza pe ndyamye neza très vite yamukuri gahunda y'umuse uri bwukwiteye te kambe ngiye gufata akayaga hanze Nakibazo harya gahunda y'iyi munsi ni iyihe nta nabyibuka ukaze ko hari ibiganiro turi bugirane n'abandi bafite ikibazo nk'icyo kuko mama turi kuri iyo tebe Ntuzi igihe maze narya urunera, wahise nkirira. Jado, birye rwose ubimare tukongere n'ibindi ari byo. Bimeze ku buryo byamuniga ngo nuko adashobora kubanza kumira. Umwana wanjye, irire. Yes, Jado. Birye sha. Birye bakongere n'ibindi nta mwana wo kwamurikiza ugomba kungana gutyo ukumva birye ku buryo mu byumwe ribye bibiri usomaze kugarura imbaraga eh urunera mu muhi biryo warije umva petara yifite rwose mu mihore cyo ngeje to ibyo ariko se mane wewe bite byawe rumba barira nta kintu kimwe Wavuga iki se? Ariko Patrick, reka nkubwire. Patrick, kuva umunsi wa mbere kugeza n'uyu saha, nturaje mu kazi. Hejuru y'umuntu w'umukobwa uraho ngaho amafuti, man, urumva nta soni. Umva Dave ntumenyere. Kuba naje kugusura nanye mfite iwanjye najyayo, sibyo? Ntabwo uri bwo burenganzira bwo kuza kunyurira unyinjire mu buzima uko wiboneye. Oya, ntabwo ibyo mbikunda. Okay. Ah, ni nama nakugiraga mwana. Bose, umeze byatunganye mushaka mwaza kujya tonda. Agus Patrick, muna twigire ku meza mwana. Y'umukobwa we mwihurira, no? Cya koza buraka mugira. No bwa mbere mayi nakuyumva meze gutya. No bwa mbere rwose nakumva meze gutya. Tekinze bitese. Ariko reka nkubwire kuva umunsi wa mbere ndakubwira ngo Mishu ntago ari umuntu ushobotse ni incarutse uriya mukobwa ni Slay Queen gukundana nawe ba witeguye ko isa n'isa yaguta hanze ako se mu magambo yose twavuze ugeze umva ngiye mvuga Mishu hari izina Mishu ugeze wumva rizamo kuma noneho nawe ibintu byo birancanga none se niba atari Mishu ikibazo ufite ni ikihe ngiye ikibazo ntabwo ngifitanye na Mishu ikibazo ngifitanye na Omera Onera kandi umva bro kuva uno munsi ndicuza impamvu nabaye impumye kuva mbere simbe narafashe onera mbere byibuze ngo mbere inzozi zanjye zahazaza ariko rero nawe noneho kabisa mani bro kankubwire onera ni mwiza sibyo n'umukobwa mwiza buri mungu wese yakwifuza gukundana nawe sibyo afite uburere bwiza afite ubwenge urumva karite zose arazujuje none si Patrick harabura iki kugira ngo ugende umwegere umubwira ko umukunda wowe genda utere ivi twe turi tayari amakota ari tayari oye si cyo kibazo urumva ikibazo nyafite ashobora kumfata nk'agatipe kagenda agafata urumva rero ntakuntu umubyara witwa yaba agiye kuriya ngo ntange imite ngende mu mitima mubwira ngo ngiye gutereta mubwira ngo ndagukunda urumva byaba ari ikibazo gikomeye umva nkugira inama Patrick wowe genda umubwira amarangamutima yawe umubwira ibikuri ku mutima wareka ibyo ngibyo wawe ngo umubyara we biki
ibindi bizaba uko byakabaye. Square. Warakoze mana warakoze. Yewe. Hakuze ko nyine najyaganye muri niba turese. Ngiye kunyafatira. Ako se ne. Kuvuga no gutaruka. Kandi ubu ngubu urabona ntarakize. Wabwiye muganga kansezerera nkitahira. Aya. Aya. Reka umari ngiye bateganyije kuba hano. Asubunda hano harambiwe. Oya sinarambiwe. Ariko rero burya mu rugo ni mu rugo. Umvunezerewe iyo uri mu rugo ariko ako nabyo da none se mama hano no hava uzatuza tubane hariya muri keto none se ne utekereza ko nge nasubira mu cyaro kwa Silveri reka sinshobora kubana na Silveri ako zikunyukije usko ari byo ntakubwiye waruzi ko papa sigaye abana na Serafina yagasana ibyo nari mbizi ahubwo naho yari yaratinze icyo rero nicyo gituma ntashobora gusubira kwa Silveri kuko narwana intambara y'inkunduro awankira nakubwiye ngo nta yindi ntambara uzongera kurwana intambara zose usigaje ngo uzazirwana kandi ngomba kuzazitsinda sibyo mama ne ndashimisha bikandenga pe nange ndagukunda bikandenga urabona ntahoze ubumve mu byo ndi munze guhorobya ibikoma ariko urareba iki ngombwa muamurebuzwa urareba ibitakureba urareba iki ra akuzi kutambishe ubuge ugiraga ibitonjye nakuriye sikunda ari myinji ariko nk'ibyo byo kurebuzwa nibyo mbamba buse ibyo imitungo yanjye ubishaka wiki kandi nuko mutangira gushegera ibitabareba mezi ntambwe ndahabona ejo sikera ejo sikera ejo sikera ejo sikera Tujeri bichu